Vandarva churvandadi hukutya mjaye Dakurata nishakanu utkwari Iyo ni vutsi vigwi wajze kujesu Shimira avarvana shaka Bazanye ne pulika inda inyuka Bafandimge Urvada, Vajpese, Nimuha Guruke, Turumbatire, Mumahoro Mukuri, Mukijenu, Mukum Vikane, Imundu Nizivuke, Murwanda Bose, Republika Yakuyu Hache, Ukolonize kariye hifunize Shingu muzide mukarasi Waduhaye kwitorera abategetsi Banyarwanda abakuru Namwe bato mwizihiye u Rwanda Turubumbatire mu mahoro mukuri Mugiyeyeno mukumvikane Bavuga Rwanda mwese muvuzi mundu Demokarasi yarwo iraganje Twayiharaniye rwose twese uko tungana Gatutsi gatwana gahutu Namwe banyarwanda bandi mwabyiyemeje Indepandansi twatsindiye Twese hamwe tuyishyigikire Tuyibumbatire mu mahoro mukuri Mu bwigenge no mu bwumvikane Ni mucyo dusingize ibendera ryacu Harakabaho na Perezida wacu Barakabaho abaturage b'iki gihugu Intego yacu banyarwanda twishyire kandi twizane mu Rwanda rwacu Twese hamwe twunge ubumwe amususu dutere imbere ko turubumbatire mu mahoro mukuri mu bwigenge no mu kuri